Nta gutinda, ni ku gasobanuyefilms.com. Wumve amagambo dutangiranye. Every woman wants to be someone. Buri mugore wese kuri iyi si aba yifuza kugira uwaba we. Wumve amagambo, buri jambo ryose ku rindi, ngo buri mugore wese aba yifuza kugira umuntu aba ufatika. To be seen. Buri mugore wese aba yifuza kugaragara, bamubone. To know that they've earned their place. Buri mugore ngo aba ashaka kumenya ko hari umwanya basi ariho muri sosiyete w'agaciro kandi ngo yavunikiye. Each of these bags Niyo mpamvu buri sakoshi yose ubona hano ihenze ari ikimenyetso. from celebrities. Tubonana ibyamamare, aba influencer, All of them. ba basitari bose dufollowinga b'abakobwa, iyo tubabonanye aya masakoshi, Wanting to be there. tuba dushaka natwe kuba nkabo. Bags are a sign. Niyo mpamvu aya masakoshi ngo ari ikimenyetso cy'uko nk'umukobwa cyangwa nk'umugore nawe uri umuntu ufite agaciro muri sosiyete. Ayo ni amagambo dutangiranye. Ya masakoshi meza, ya masakoshi mubonana ibyamamare, ya masakoshi mubonana abasitari b'abakobwa, ngo abagore bagenzi babo iyo bababonye, ngo nabo baba bifuza buriya kugaragara, ngo bakaba nka bariya basitari. Niyo mpamvu ubona babigana ibintu byose bakora, abona isakoshi nawe akabyuka ashaka kuyigura, ngo kuko ngo ziriya sakoshi zihenze, biriya misatsi ngo ihenze, ngo ibyo byose ni ikimenyetso cy'uko uri umuntu ngo ufite agaciro muri sosiyete nk'umukobwa.